kanya kashize umugororwa yaturutse gereza ubwo yarazanywe ku rukiko rwa Kigali Nyamirambo bakimana kumukuramo amapingu ahita ajya mu bwiherero ubundi ahita atoroka. Imodoka itwara abagororwa ya RCS Rwanda Security Service yarizanye umugororwa i Kigali mu rukiko yabaye akimara kumugeza aho yagombaga kumushyira. Akimara gukandagiza ikirenge ku butaka nibwo yacunze abacungagereza basa n'abarangaye gato ahita baca muri humye ahita atoroka, ariko ntibahita babimenya. Uyu mugororwa ngo yabuze ahanyura kuko hose harari igipangu kirekire, nibwo yahisemo gusimbuka cya gipangu kubera yuko ngo bari bamukuyemo amapingu. Umuvugizi wa RCS Irari Sengabo yavuze uko byagenze ngo kugira ngo uyu mugororwa abashe gucika nuko bari babayaga gushya ko kujya mu bwiherero maze avamo umwe ashaka gukora ibikomeye nibwo bamuretse aho kugira ngo yerere nkuko byari bimujyanye, ahubwo ngo ahita bibonamo amahirwe akomeye yo gutoroka. Agitangira gusimbuka nibwo abaturage bahise bamutera imbone, ako kanya bahita bavuza induru maze wari umufite ahita bibona maze yitabaza abari hafi aho barimo bagenzi be bafatanyije umurimo ndetse n'abandi bapolisi bari bahagaze aho ngaho no mu staff umwe wari wambaye civile baramukurikirana maze birangira bamufashe. Uyu muvugizi yavuze yuko bitewe nuko yafashwe atararenga umutaru bahise batangira ubushakashatsi kugira ngo bamenye icyo umugororwa yaziraga cyangwa se yaregwaga ndetse n'imyirondoro kugira ngo n'abamuzi babiboneremo isomo. Yavuze kandi ko iyo umuntu agerageje guturuka ubutabera bari kwishinza ibyaregwa kandi ko gushaka gutoroka byongera ibihano ku mugororwa. Byaje kurangira uyu mugororwa afashwe ndetse umutekano we urushaho gukazwa. Ngaye ngukoreye inkuru ikababereye i Kigali muri Nyamirambo aho uyu mugororwa razanywe mu rukiko. Nanjye ngirane nkora subscribe nimba mugize kuri iyi sheni, ngira cyari Obi na ngini Obi Time News muri Nyamirambo. Obi Time News.